yakuraga ubutunzi mu maraso yanjye yari yaratanze. kuzimu wamazeyo igihe kingana iki? namaze y'imyaka 18. ese wambwiye ko ngo wajye ikuzimu ngo bakurereyo nyine urerwa n'abadayimoni, wambwiye ko ngo baguhaye ngo inshingano zo kuza gukora mu isi. ni ibihe bintu n'akahe kazi bari baraguhaye? ko njye nabashaga guhangara umupasiteri wa nyawe nkamugusha. ute? iyo ubundi mu gitondo niba isaha yo kwinjira mu rusengero ari 9:00, marayika wo mu ijuru aramanuka agahagarara mu muryango, abafite igitabo agenda avivura binjiye. noneho njyewe najyaga muri baba Kristo b'imbere mu mago yabo mu gitondo bari kwitegura, nkabateza kwibagirwa. umukozi yaba ari kwambika umwana akabura imyambaro kandi muri iruhande, mabuja yaba ari kwisiga nkagumya nkamwereka ko ataracya, akagumya akireba. yamara no kwisiga yaba asohotse agiye gusenga agasanga yibagiwe Bibiliya, yinjiraga muri salo mu by'ukuri Bibiliya ayifite ku meza, akayicaho akagenda agashwanyaguza ibintu mu cyumba byose akayibura kandi iri ku meza. ya minota yo gukererwa yabaga yagezemo, Bibiliya nkamureka akayibona akayifata akaza mu rusengero. byabaga ari imfabusa, ntago yabaga yavivuye mu bantu binjiye mu rusengero. iyo nagiraga ngo atagira na gato abona k'ijuru, no mu gutaha nahitaga nkora uko nshoboye. Arisa igihe nari ndi ikuzimu, umwaka avuga njye nari ndiyo, yewe n'ibyo avuga yakoraga. Arise ntago nigeze mubona ikuzimu. umuntu nababwira ko nahabonye bya nyabyo. ubu abapasiteri bose bakora impanuka ni mwebwe muba mwaziteje? hanyuma se waje kuvayo ute? Imana iguha imbaraga gute? uwo munsi niwo munsi naboneyeho ko Imana ifite imbaraga zihambaye cyane. reka nguhe ikaze wowe ukurikiye Akariza TV show. amahoro y'Imana abane namwe. muri kumwe nanjye Akariza, behind camera turi kumwe na Mike. uyu munsi dufite umukobwa mwiza cyane kuri kamera. uyu mukobwa yatubwiye ko afite inkuru y'ubuzima bwe. wiriwe neza? Mwiriwe neza. witwa nde? Nitwa Mutesi Diane. urabizi kuri kamera? Ndabizi. urabizi neza ko isi yose ikureba? Ndabizi kuko nicyo cyanzanye kugira ngo ntange ubuhamya bw'ibyo naciyemo. yego. buri wese amenye ko nta kitamugeraho. yego. kandi nanjye byambayeho ntaramenya ubwenge, ariko naje kuvayo kubw'imbaraga z'Imana. yego. ubuhamya bwawe ugiye kubitangirira hehe? Nge ubuhamya bwanjye ubundi ni burebure, kuva navuka. ndumva ariho nabutangirira. yego. tuguha ikaze. murakoze. nitwa Mutesi Diane. iwacu ni Ingoma, umurenge wa Kazo. nkivuka ndi umwana w'uruhinja. njyewe navutse ntari kuri iyi si. nari uruhinja kuri iyi si bambona, ariko mfite ahandi hantu ndi kandi nkoreshwa. nkoreshwa nzi ubundi bwenge. mbese igihe cyaje no kugera maze kumenya ubwenge, n'ababyeyi banjye bo bari babizi kuko bantanzeho igitambo nkiri mu nda ya mama. aho ntabwo waba uri muri za mpinja zivuka zivuga? ntabwo navutse mvuga, ahubwo kuvuka kwanjye byaragoranye. murabizi ko ababyeyi babyarira amezi 9, ariko njye harenzeho amezi 3. ubwo wavukiye umwaka n'ukwezi kumwe, umwaka wuzuye. ni ukuvuga ngo wavukiye umwaka wuzuye. muri uwo mwaka rero nkivuka ku isi nari uruhinja, ariko aho nakita ko ari iwacu kuko ariho navukiye. njyewe navutse mfite ubwenge, nkoreshwa buri kimwe nkizi, ariko ku isi bambonamo uruhinja.
njye mvuka mama yajyaga nsiga ku gitanda aho yaryamishije ntahansange cyangwa agasanga ndacuramye kandi naryamye uko yandyamishije siko yansangaga agasanga wihundukije. kandi ndi umwana muto. ubwo njyewe aho nari ndiho nabonaga wowe ni ukuvuga ngo mama wawe yaragusigaga uryamye ukihindukira, wabaga uzi ubwenge muri bwa bwana bwawe? abandi bandera batari mama. mama icyo yakoraga yarangizaga umuhango nko kumpa ibere kugira bigaragarire hano ku isi ko afite umwana, ariko mu by'ukuri ntago nari ndi ku isi. ariko na mama wawe yari abizi neza ko utari umwana kubera ko ndagira ngo naho ari mugaye ibyo yakoze n'ubundi kuri iyi saha nta ngaruka byangiraho, kuko namaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. yankuye aho mama yari yarankize, yakuraga ubutunzi mu maraso yanjye yari yaratanze, ariko kuri iyi saha ubu niyo yanteza n'ihembe ntiryamfata. yego. njye nkiri umwana w'uruhinja n'ubundi nari ndi ikuzimu mbona bandera, cyane cyane abantu banderaga benshi ndabazi. nkimara no kugera ku isi narababonye, ni abaririmbyi baririmba muri korali Gosheni, benshi ndabazi. ndabazi ubu rwose ndababona bakanca mu maso. muri korali Gosheni harimo abantu bakuriraga ikuzimu? banderaga babayo ndetse n'abapasiteri bano mubona basengera abantu bagakira. ntago ari imbaraga z'Imana gusa, na Satani afite imbaraga. kandi namwe murabizi ko ku mbaraga z'Imana Satani nawe buriya aburaho rimwe gusa ryo kurema ryonyine. Satani nawe afite imbaraga, atanga imbaraga, abantu bagakiza abantu. waduha nk'abapasiteri 5 bazwi bakuriraga nk'ikuzimu? ndabazi ariko ntago ndi bavugire hano kuri kamera, ariko barahari. baranderaga gusa ntago nababwira ko bandereshaga amata nk'aya ku isi baha abana. icyo nababwira cyo ikuzimu nta cyiza kibayo. Satani uramukorera, ariko Satani nta bihembo byiza agira. Diane, ibi bintu uri kutubwira ni inkuru ya nyayo cyangwa uri kutubeshya? ntago ari inkuru mpimbano, iyi nkuru ni iya nyayo. abandeba bose barabizi, kuri iyi si bamenye, nta n'imyaka igera muri 5 bamenye. n'ababyeyi banjye byarabayobeye kumbona, bari banyobewe, bantungaga mu rugo rwabo meze nk'ishusho. ni kuko njyewe nakoreshwaga ni nk'uko wakoresha telekomande. noneho igihe mama akeneye kugira nk'icyo ntuma mu nzu, ubwo wari umaze kugira imyaka ingahe? nayo maze kugira nk'imyaka 10. umwana batuma nyine nawe urabyumva. nka mama ashatse nko kuntuma mu nzu, ntago yashoboraga kuntuma. ni ukuvuga ngo wabaga iwanyu ariko uba n'ikuzimu? Yego. ntago yashoboraga kuntuma batampaye uburenganzira ngo njyeyo, kuko narangwaga n'agasuzuguro kuri iyi si. abanzi narangwaga n'agasuzuguro. ni ukuvuga ngo wakoreshwaga n'ikuzimu, nibo baguhaga imbaraga zo kwemera cyangwa ntiwemere? yego. kuri iyi si benshi banzimo agasuzuguro. abakobwa twakuranye banzi inaha kuri iyi si batuyishimire barambona. nari umunyagasuzuguro, ntukana, nta kintu ntinya kuvuga mu kanwa kanjye. ikinjemo nicyo nakoraga, ntawanyoboraga, kuko kugira nkore icyo ukuri nubaha umuntu nuko nabashaga guhabwa izindi mbaraga. mama yantuma urugero nk'umunyu mu nzu, dayimoni ubishinzwe iwe niwe wahitaga ansetinga, njye nkemera nkajyayo. iwe niwe wabimbwiraga. mama iyo yabimbwiraga wenyine sinamwumvaga, naramwihoreraga nkabaho ndi umunyagasuzuguro.
agatuma abandi. noneho aba bana bose tubona dutunze mu mago yacu badusuzugura baba bakoreshejwe na dayimoni. aha ahubwo nubona umwana wawe atangiye gusuzugura, gusa wowe uko ubwawe niwumva ko ntaho wamutanze, uzamusengera azakira. Bizaba ari ibisanzwe byo mu bana. ese iwanyu bakoreshaga imyuka mibi? Iyi barayikoreshaga, nta kintu na kimwe cyabo bakoreye. Njyewe maze kumenya ubwenge, iwacu bashobora kuba bavuga ngo barantuma, cyangwa se bagira ikindi bankuza nko kujya ku ishuri. Ubwo nibwo nakoresha. Kuzimu wararagayo kangahe? Iwanyu ukaharara kangahe? Mu rugo sinahararaga. Sinahararaga kenshi. Ngewe uko mbyibuka nkimara kumenya ubwenge, najyaga ndyamira cyane. Naba ndi bujye ku ishuri, ugasanga nahawe imirimo myinshi iyo ngiyo muri icyo gihugu ikuzimu. Imirimo myinshi, iyo mirimo bampaye ntarayirangiza, ntarasoza ibyo bantumye, ntago nashoboraga kujya ku ishuri. Icyo gihe mu rugo bahoraga bambona ndyamye, bakanyita umunebwe abo tuvukana kuko bo ntibaye babizi. Kandi wibereye kuzimu. Ariko papa nukuvuga ngo umubiri wawe wabaga uri ku isi wanyu, nukuvuga ngo umubiri tureba wabaga uri wanyu. Yego. Kandi wowe umuntu wa nyawe uri kuzimu. Ndi kuzimu ndyamye nyine mu rugo bambona ndi igishusho. Kuko mama ugereranyije hari mu mwaka wa kangahe? Nko mu mwaka wa kangahe? Navutse 98. Noneho nge ntangira kwibona gutyo nyine ntangiye kumenya ubwenge, byari nka 2003. 2003, ariko ubwo nari nkiri kuzimu, ntaragera ku isi. N'umwaka nagereyeho ku isi nawo ndawukubwira, nongera kuba muzima nuko byagenze kose ndabikubwira. Hanyuma se ikuzimu wowe wabaga mbwiye ko wakuriye ikuzimu. Ese koko ikuzimu habaho? Harahari. Ndakubwiye ngo uretse ikuzimu se aho wabagayo wabonaga ibiki? Ni ibiki bidasanzwe bihari? Hari isi nk'iyi nyine tubona. Hari amazu, ikitabayo ni insengero cyangwa se kurya nk'ibisanzwe, kuko bo batunzwe n'inyama n'amaraso. Naryaga iki? Inyama n'amaraso. Ibyo nawe barabiriye se? Ari byo byankujije. Amaraso ni nk'amata baha umwana w'uruhinja. Izo nyama waryaga zari iz'inka, zari izihe nyama? Ntago nabasha kubisobanura. Ariko gusa nkimara kumenya ubwenge, natangiye kumenya ko inyama ikuzimu barya ni iz'abantu. Urabona umupasiteri iyo asenga cyane yubaha Imana, uwo nguwo ikuzimu bamuhozaho nk'uko ubu ndi kuri kamera. Ariko iyo nkuru koko yabayeho cyane? Yabayeho, ntago ari impimbano. Ndakubwira ngo uwo mupasiteri bamuhozaho nka kamera, mbese aho agiye hose bamugenda, uretse ko iruhande rwe haba hari izindi mbaraga z'Imana. Noneho uwo mupasiteri ni kwa kundi ujya kubona ukabona pasiteri umwizera hano ku isi, mukabona yayobye yagiye mu busambanyi. Kuko n'ibyo bintu uvuga ari ukuri. Wambwiye nk'abapasiteri 5 tuzi mwahuriraga ikuzimu? Barahari, yewe nawe benshi urabazi, ariko ku mpamvu z'umutekano sindi bubavuga. Ariko ndashaka kuguha ubuhamya bw'ukuntu inyama ikuzimu. Wamazeyo igihe kingana iki? Namaze y'imyaka 18. Ubu maze imyaka. Ubu ufite imyaka 20? Umbwiye ko wavutse? Navutse 98, ubu mfite 26. Maze imyaka 8. None ikuzimu uvuye ejo bundi? Vuyeyo vuba. Ubwo ntabwo ukiri umudayimoni? Oya, ntago ndiwe. Ubu ndi umuntu, ahubwo nkiriyo. Ntago wari kumbona mu ishusho. Nose Dia, twebwe uje kutubwira iki? Ni igiki ushaka kugeza ku Banyarwanda? Waba ni nk'iyo nama ushaka kutubwira, cyangwa se ni ibiki ushaka kutubwira? Donc niye ntego ufite kugira ngo utubwire ibintu? Ni iki gitumye uvuga ubu buhamya? Impamvu ubu buhamya mbukubwiye si uko ntafite ubwoba bw'ibyo nabonagayo,
ariko ikinteye imbaraga ni uko Imana yankuyeyo indi iri iruhande rwanjye. Turagendana kuri iyi saha, biragoranye cyane kuba waratanzweho igitambo ukongera ukagaruka mu isi y'abazima. ese wambwiye ko ngo ikuzimu ngo bakurereyo nyine urerwa n'abadayimoni, wambwiye ko ngo baguhaye ngo inshingano zo kuza gukora mu isi. ni ibihe bintu, ni akahe kazi bari baraguhaye? Akazi bari barampaye, njyewe nari nkimara kumenya ubwenge, baransinyishije ninjira mu muryango wabo bya nyabyo, ubundi banderaga nk'umwana. Baranyinjije bansinyisha indahiro ya 6 niyo narahiye. Ivuga ngo iki? Indahiro njye icyo nyine urumva icyo nari ndahiriye. Nari nshinzwe gufata abantu bakijijwe nkabagusha. Nuko hanyuma umaze kurahira izo ndahiro bigenda gute? Maze kuzirahira nahawe imbaraga zo kujya nza. Twazamukaga saa 6 z'ijoro, saa 9 tukaba twasubiye ikuzimu. Saa 6 z'ijoro mwavaga ikuzimu saa 6 z'ijoro? Yego. Ubwo nuvuga ngo saa 6 z'ijoro ni isaha y'abadayimoni? Saa 6 z'ijoro nawe ubwawe turi kumwe w'akariza, uzatinye no kujya hanze niba waraye udasenze. Abadayimoni baba bahari, bagenda bazerera, ntibagenda barazerera bashaka bo batwara. Nyuma ya saa 9 nta mudayimoni uba uri ku isi, ubwo undi munsi uba watangiye w'abantu basenga. Akenshi hari abantu babyuka saa 9 z'ijoro bagasenga. Isengesho rya nijoro rya saa 9 rirumvikana cyane kurusha andi masengesho yose, kuko umuntu utinyutse kubyuka saa 9 agasenga nta mudayimoni umuhangara. Ntago yamuhangara, nta naho yamuca. Imbaraga aba yabonye zo kubyuka, kuko twebwe icyo dushinzwe ni ukubasinziriza bagasinzira, ntibabashe kuba bakanguka muri ako kabwibwi ngo basenge. Ubwo izo saa 9 niho usanga imitego yose iri izo hagati ya saa 6 na saa 9 niho imitego yose ibiri gutegwa. Aho dutega dukoresha abantu impanuka, abakobwa n'abasore tubayobya, ukamuirari neza urimushyiraho bugacya ajya gusambana. N'akazi yaba gafite akagasiba. Mwakundaga gute iyo mitego yanyu? Yakundaga gufata abantu bameze bete? Ese wowe wari ushinzwe iki muri ako kazi Satani yari yaguhaye? Ngewe ubundi akazi nari nshinzwe, ibyo byose navuze byose nuko nzi ko bagenzi banjye babikoraga, ariko nanjye nari nshinzwe, nari narahawe imbaraga zikomeye kurusha abandi, kuko nge nabashaga guhangara umupasiteri wanyawe nkamugusha. Ute? Naramugushaga mu rusengero, hinjiragamo abakobwa, nkaba naguteza ubwibone, ukajya gusenga wambaye neza ku buryo pasiteri nawe mwinjiramo nkamwereka kuri mwiza. Hanyuma yareba uwo mukobwa, umutima ukanga, irari rikamufata. Ariho hahandi twebwe ikuzimu inyungu twabaga dufite nuko yajyaga gusambana akaba ariho tumufatira. Ese mama, kandi n'uwo mukobwa namugutumye, ntago pasiteri ntiyagombaga kuzana iby'Imana. ubwo mwafataga pasiteri b'abanyantege? Umukobwa nawe ubwe natwe bantu hari ibintu dukora ari Satani yatwinjiyemo iri kudukoresha. Yego. Ubwo umukobwa yo namutumaga kuri pasiteri, pasiteri namushyiragamo ijisho ry'irari. Umukobwa nawe akabararikiye iki? Amafaranga. Pasiteri se bagira amafaranga? Baba bayafite. Bayakuye? Baba bayafite, kuko buriya biramubonanga amaturo. Ari amaturo ntago yose agera ku rwego rukuru rw'urusengero. Ikindi barayiba. Hari n'abo basengera bamara gukira bakabaka. Abo bantu iyo bamaze gukira baratura.
iyo batuye ayo maturo ntago ajya mu isanduku y'urusengero, ahubwo abapasiteri barayafata bakayagabana. ese Gusa icyo nakubwira cyo kugusha pasiteri ntago byoroshye. Ntago byoroshye kuko hari n'igihe nazamukaga ndi umukobwa mwiza, kuko njyewe nasaga uko nshatse, nkatera uko nshaka, nkazamuka ku isi, ubwiza n'igikundiro nabaga nabishyizweho. Pasiteri yambona iyo yabaga ari gusoma Bibiliya yarayibumbaga, akabanza akanyitaho. Urugero, hari umupasiteri wakundaga gusomera Bibiliya iwe mu rugo. Nigeze kuzamuka ndi umukobwa mwiza cyane, nambaye neza agakanzu gatukura kagufi, kuko nabaga nteye neza pe. Musanga iwe muri salo, yari afite gahunda yari agiye kujyamo. Iyo gahunda yarayisubitse, ntiyamenye njye namushyize igihu mu maso. Yabonye ninjiye, ntiyigeze ambaza ngo winjiye ute, kuko nari namutanze. Nagutanze nta kindi kintu wari kongeraho, keretse wambonye mbere wowe ugifite ubwenge ugahita ucyaha. Mu izina rya Yesu buri ikuzimu dutinya Yesu. Izina rya Yesu rirubashywe cyane. Banyarwanda mundeba mwese, izina rya Yesu rirubashywe. Iyo ikuzimu hagize urivuga baranyeganyega, bose bakamera nk'abaguweho imvura reka cyane rwose. Ariko izina Yesu ikuzimu murifata nk'iki? ubundi ntabwo tujya dukunda kurikoresha, nta n'uwabasha kurivuga buriya. Rifite imbaraga kurivuga byonyine, n'imbaraga zitoroshye. Imbaraga z'ikuzimu uko rikora, bafite indimi zabo, ariko ntago izina rya Yesu baritinyuka cyangwa kuvuga ijuru. Ubundi iyo tugiye kuvuga abantu bo ku isi basenga, Satani arakubwira ngo nkutumye kuri bari abantu b'inyaruguru. Inyaruguru ku isi bavuga inyaruguru. Yego, kuko kuri iyi si nubwo mubona twese tugenda, ntago twese turi abantu b'Imana bakiranutse. Tuba tugenda, ariko hari abantu banditswe mu gitabo cy'ikuzimu, abo Satani ntacyo abashakaho. Ese Dia, wari ushinzwe kuyobya abapasiteri gusa ukabateza amarari gusa? Nabatezaga irari gusa, niko kazi wari ushinzwe gusa? Iyo namaraga kumujyana, yamaze kunkunda cyangwa gukunda uwo mukobwa, njyewe twarumvikanaga byose. Gusa icyo ntashoboraga, kuko nari umudayimoni, sinari gusangira nawe cyangwa nkuremo inkweto. Akenshi nabaga nambaye inkweto zifunze, kuko umudayimoni nta birenge agira, nta mano agira, ntayagira. Noneho iyo pasiteri twabaga turi kumwe, ageze ku ngingo y'uko njye nawe twaryamana, nahitaga mbura. Mu kumbura yahitaga ata ubwenge, nimba ari iyo modoka yanzanyemo, akagenda akayurira. Ubwo nabaga namufashe namutwaye ikuzimu, babaga bamureba nk'abamureba kuri televiziyo. Namara kubura yagenda mu muhanda, njyewe aho nabaga ndi imbere ye, kuko yatwaraga imodoka, nkamugenda imbere nkamuyobya. Yajya nko gukatira indi modoka, akabaguye ku ruhande, agakora impanuka agapfa. Iyo yapfaga rero, yahitaga ako kanya agishiramo umwuka, yahitaga amanuka ikuzimu. Ni ukuvuga ngo hari abapasiteri twita bakorera Imana, kandi bose baba bakorera Satani. Yego. Ntabwo baba bakorera Satani bose, ahubwo mwabayobyaga mu mbaraga nke zabo. Yego. Noneho iyo yamaraga gupfa akagera ikuzimu, kuko ari njye wabaga namuzanye, nta wundi mudayimoni wari kumwakira utari njyewe. Nahitaga mfata ifoto ye aryamye uko yari yambaye, nkamuhagarara hejuru, amaguru yanjye akamujya hirya no hino. Ubwo akajya hagati y'amaguru yawe? Yego. Abandi badayimoni bakishima bakabyina, uko twabaga twagabanyije abantu basenga Imana, nyine babaga bishimye ko hari uwo tuyobeje.
ubu abapasiteri bose bakora impanuka ni mwebwe muba mwaziteje, mwabaga mwaziteje? abenshi ni twebwe, Mm. kuko ariko hakabaho n'abapfa igihe cyabo kigeze. akandi kazi wakoraga ni akahe atari ukuyobya abapasiteri? Akandi kazi, Mm. njyewe nta kandi kazi nagiraga uretse kuyobya abantu, Mm. cyane cyane nko mu baririmbyi. Mm. Najyaga mu baririmbyi bajya buzura umwuka, Mm. nkagenda nkabasinziriza. Mm. ba bandi bari buzamure korari igashyuha, nahitaga mbasinziriza. Mm. Igihe korari bayihaye indirimbo, Mm. indirimbo igapfapfana, kuko ba bandi b'amajwi meza bose namaze kubateza ibitotsi. Mm. Mm. Ikindi, Mm. ubwo iyo korari ni yavagaho, ukuvuga ngo abantu basinzira bicaye mu rusengero, bicaye mu ntebe za korari, ni abadayimoni baba babigizemo ni uruhare? abadayimoni. Umudayimoni w'ibitotsi aba yaje Mm. akabajyamo, Mm. bagasinzira, Mm. indirimbo igapfapfana. ba bandi bari kuzura umwuka bari gufashwa ntibafashwe, Mm. ugasanga mbese njyewe akazi kanjye kagenze neza, nkongererwa imbaraga. Mm. Mm. Hanyuma ikindi, nyuma y'uko korari bayiha indirimbo, hajyagaho ijambo ry'Imana. Mm. Ababyeyi bafite abana Mm. bateze amatwi ijambo ry'Imana, nahitaga njya mu bana nkabanosha. Nosha urabizi, Mm. abana bakarira, Mm. bakabura amahoro, ababyeyi bose bagasohoka bagashira mu rusengero. Mm. ubwo ibyo byabaga byakozwe n'abadayimoni? Ni abadayimoni babikora? Iyi ni Mukajya, abadayimoni. mugateza abana kurira? Mm. Ababyeyi bose ugasanga bari hanze bariyicariye, ijambo ry'Imana riri kumvwa n'abantu bake. Abasore n'inkumi nkabateza ama WhatsApp, ababandikira biriwe mu rugo. Niba ufite sheri wawe wiriwe mu rugo, nkahita mujyaho, nkamwereka ko agomba kugukumbura, akakwandikira ijambo ry'Imana, bakarisoma we wibereye kuri WhatsApp. kandi ibyo bintu bibaho mwa bantu mwe, murabe mwumva ibi Bibaho bintu uyu mukobwa cyane. arabivuze mbitekerezaho. Hari ukuntu abantu bajya mu nsengero ugasanga bafite amatelefone, arimo arareba muri telefone, ari kureba utumesaje, kumbi ni abadayimoni baba Ni babigizemo uruhare. abadayimoni, ntago ari umuntu baba bicaranye mu rusengero wabandikiye, ahubwo tujya muri ba bandi biriwe mu rugo batigeze bajya gusenga, akaba ari bo duha icyo bita ngo ni furi, no ku isi barayikoresha. Furi. Akagufatiraho furi rwose, akakwandikira, nawe uri mu rusengero ukibagirwa ko bari mu ijambo ry'Imana, ukigira muri telefone, ku buryo n'uwakubaza ibyo basomye utagira na kimwe uvuga. Iyo igihe cyo gusoza cyageraga mu rusengero, kuko marayika yabaga yinjiye mu gitondo, murambabarira gato nsubira inyuma gato. Iyo ubundi mu gitondo niba isaha yo kwinjira mu rusengero ari 9:00, marayika wo mu ijuru aramanuka agahagarara mu muryango, aba afite igitabo agenda avivura binjiye. Noneho njyewe najyaga muri ba Kristo b'imbere mu mago yabo mu gitondo bari kwitegura, nkabateza kwibagirwa. Umukozi yaba ari kwambika umwana akabura imyambaro kandi muri iruhande, mabuja yaba ari kwisiga, nkagumya nkamwereka ko ataracya, akagumya akireba. Yamara no kwisiga yaba asohotse agiye gusenga, agasanga yibagiwe Bibiliya, yinjiraga muri salo, mu by'ukuri Bibiliya yifite ku meza, akayicaho akagenda agashwanyaguza ibintu mu cyumba byose akayibura kandi iri ku meza. Ya minota yo gukererwa yabaga yagezemo, Bibiliya nkamureka akayibona, akayifata akaza mu rusengero. Byabaga ari imfabusa, ntago yabaga yavivuye mu bantu binjiye mu rusengero. Iyo nagiraga ngo atagira na gato abona k'ijuru, no mu gutaha
nahitaga nkora uko nshoboye nkaba namuteza uwumuhamagara cyangwa nawe ubwo akagira ibyo yibuka mu rugo akajya guhamagara hanze agasanga bagasohoka marayika kuko yongera kuvivura basohoka ntago yamuvivuraga urumva ntiyabaga yinjiye ntiyabaga yumvisha ijambo ry'Imana ntiyabaga yanasohotse yanavivuye mu basohoka ubwo nuko njye nabigenzaga niko kazi nari nshinzwe iyo insengero zamaraga gufungwa najyaga mu bakristo hari abakora amasengesho bose nkabereka ko bananiwe iyo bateranaga bagiye gukora amasengesho hakabura n'umwe cyangwa bakaba bake na babandi bake nkabaca intege nkababwira nti se nabo bakiyumvamo se ko abandi batashye tubarusha iki nabo bakitahira ubwo nuko nabigenzaga ugasanga itorero ryose nararihungabanyije nkabateza umwijyane mu rusengero ngaho bagapfe amafaranga abitanga make abo bahagarika urumva nyine niko kazi njyewe nari nshinzwe kuko buriya njye uko mbizi ntago Imana yapfa kuguhagarika ku murimo wayo kuko Imana ntago itinda kurakara. Ese ntaguciye mu byo uvuga wambwiye ko abantu benshi cyane wagiye ubabona ikuzimu ubwo hariya wanze kutubwira abantu wabonyeyo wenda bo naba narabonyeyo ni bake cyane ariko undi muntu mpinyuza nkanamunyomoza ku bintu avuga Alisa igihe nari ndi ikuzimu umwaka avuga njye nari ndiyo yewe n'ibyo avuga yakoraga Alisa ntago nigeze mubona ikuzimu ntago nigeze mubona ikuzimu gusa umuntu nababwira ko nahabonye bya nyabyo ni umugabo nawe yavuyeyo yatanze ubuhamya uwo mugabo ndamuzi ibyo yari ashinzwe byose nari mbizi niwe wari shefu w'umudayimoni w'irari yego niwe abadayimoni b'amarari agira ubwo yari dayimoni w'irari niwe wari ubakuriye ahubwo niwe wajyaga mu bagabo bose akabereka ko abakobwa basa neza akabereka ko bagomba kumva uko abakobwa bameze ibyo byose niwe wari ubishinzwe uwo mugabo muramuzi yatanze ubuhamya mwese muramuzi ntawe utamuzi ariko Alisa we ntawe nigeze mbonayo ibyo avuga byose arabeshya njyewe nari ndi yo muri uriya mwaka sinigeze mubonayo aya makuru duhaye ibintu ni ibyanyabyo ngenda asubiramo nkubaza ibintu ni ibyanyabyo cyangwa ni ibyanyabyo mubeshya ni ibyanyabyo ntabwo ari nyamuneka abantu baba badukurikiye ni abantu ntabwo ari injiji mu kuri tuba dushaka kugira ngo duhanahane amakuru tugirane inama kandi mujye mutuzanira ibintu byanyabyo ni ibyanyabyo ntabwo mbabeshya njye nakubwiye imyaka nabayeyo hanyuma se waje kuva ikuzimu ute ugera ku isi ute wambwiye ko utakiri umudayimoni ntabwo waba uri umudayimoni ntabwo uza kuncisha ahantu hoya humura ntabwo nkiriwe ahubwo gusa imbaraga nahawe n'Imana iyo mpuye n'umuntu ufite imbaraga z'ikuzimu mpita mumenya. Hanyuma se waje kuvayo ute Imana iguha imbaraga gute? Ukuntu navuyeyo nahawe misiyo yo kuzamuka hano ku isi. Mpawe misiyo ntumwa mu rusengero rurazwi naho ariko sinaruvuga. Oya narutubwira nta kibazo da. Urusengero natumwemo ni aya macaci urwo bita Restoration Church. Njya kuva ikuzimu ukuntu byangendekeye n'ubundi nari mbayeho muri bwa buzima bwo gukoreshwa n'ahantu habiri. Mu rugo iwacu hashize iminsi 3 nta mazi ahari. Ubwo mu rugo hari abakozi n'abashumba bose bafite amajerekani bajya kuvoma kuri uwo munsi. Ubwo bamaze kurenga ariko nanjye numvanjwemo nuko ngomba kujya kuvoma. Ase umwana wo mu bakire urumva wagiye kuvoma ute kandi mwe mufite abakozi? Sinzi uko byaje urumva nyine ni Satani yagiraga abona hamfatira kuko yankoreshaga.
ubwo nafashe akabido mbagenda inyuma ngenda gake cyane ku buryo ntigeze mbageraho nabo ntibigeze bambona. Mbagenda inyuma ngeze ku rutare bo bageze hasi ndicara. Maze kwicara ubwo nibwo ikuzimu batangiye nyine kumpa ibyo ngomba gukora. Ubwo sinari nkiri ku isi, nari nicaye aho ariko ndi ikuzimu ndi guhabwa inshingano zo ngomba gukora. Ubwo nibwo bahise bantuma kujya kuyobya muri urwo rusengero bari bagiye gukora amasengesho y'iminsi 40. hahandi batubwiye muri restoration. Yego. Ndagenda ngerayo. Ngezeyo nagezeyo bataratangira. Batangiye mpari. Imbaraga nayo nahawe bari bantumye umugabo wari ufite imbaraga ziruta iz'abandi kuko yarasengaga by'ukuri. Ndamufata ndamusinziriza. Nyamara kumusinziriza umumama yaraje aramukomanga arakanguka avuga ati mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, kuko nari namaze kumuyobya ubwenge bwe nabutwaye. Bakivuga mu izina rya Yesu nahise mfukama hasi numva ncitse intege. Abakristo bose baramfatanya barasenga, baransengera cyane, mbura imbaraga manika amaboko ndyama hasi numva ndi gushya ndagaragurika. Ubwo uko nagaragurikaga numvaga mbabara cyane umubiri wose. Ariko abadayimoni bamvamo bavuga bati turagiye ntituzagaruka turamuretse. Baragiye nsigarana nabo baransengeye. Nkanguka mbona ndi mu rusengero baransengera abadayimoni bose banshiramo. Hanyuma baranyatuza baranyakira bamvugisha amagambo ngo nemere ko Yesu ari umwami n'umukiza mu buzima bwanjye, ko nimwizera tuzajya tugendana nta badayimoni bazongera kungendaho. Ibyo narabyatuye numva ndaruhutse mbaye umuntu, nkireba nkabona ndi umuntu. Baransengera barahanura bati wari waratanzwemo ibitambo, niho nabimenyeye ntabyo nari nzi. Bakubwira ko iwanyu bagutanzemo ibitambo? Yego. Ubwo baransengeye barambohoza. Imbaraga z'ikuzimu zimvaho. Imbaraga z'Imana barizo zitangira kunyobora. Ubwo amasengesho nimugoroba hageze urumva ubwo mu rugo bari bambuze ntibari bazi aho nagiye. Ubwo bimaze kumvamo ku mugoroba naje gutaha mpita ndebana na mama numva ndamwanze. Mbona mukuru wanjye bo bari bazima ari njye batanze gusa. Bose mpita mvuga ngo mu izina rya Yesu barumirwa. Mama arambwira ngo ibyo bintu ninde wabikubwiye ngo ubivuge? Ndavuga nti mu izina rya Yesu ibyo mwankoreye ntabwo bikindiho, Imana yambohoje mu izina rya Yesu. None se Dia, nk'ubu iwanyu baracyakoresha izo mbaraga? Uba iwanyu uba hehe kugeza ubu ngubu? Ntago njyewe nkiba mu rugo. Ubwo nyuma y'uko ibyo bibaho naje mu rugo baje kumera nk'aho ntakiri nk'umwana wabo kuko ntitwahuzaga. Haje kubaho akantu k'agahombo mu rugo ibyo bakoraga byose kuko ntari nkiri ikuzimu. Batubwiye ko hashyaga. Barahombye. Ubwo njyewe bakajya birirwa bantoteza ariko nkabihora kuko nasengaga cyane. Nkahora njya gusenga iminsi yose, umwanya wanjye wose nkawuhoza mu rusengero. Ubwo naje kubona ko bitakunda kubana nabo. Mfata inzira ndagenda njya kuba mu rugo rw'umumama w'umwadeperi. Twakundaga gusengana cyane. Uwo mumama yaranjyanye nkiriwe ni kure yo mu rugo mbayo. Ntabwo nongeye gukurikiranwaho n'imyuka mibi y'ikuzimu. Ubwo iwacu barambwiye ngo niba ntashoboye kububaha ngo nimbavire mu rugo. Mfa mu rugo ndagenda. Iwanyu nibo bakwirukanye? Yego. Kuko bo bambuzaga kujya gusenga, mbabwira ko bidashoboka, mbabwira ko ntakiri wa wundi kaho bantanze ntakiriyo. Ubu sinkiri mu rugo
naje kubana n'uwo mumama, uwo mumama ni nawe wanyeretse imikorere, nta kintu nari nzi cyo gukora. Ubwo igihombo baje guhura nacyo nkimara kubohorwa, ngarutse mu buzima bw'abantu bo ku isi, ngize ubwenge, haciyeho iminsi mike mu rugo habaho ikibazo cyo gushya mu ruganda. Rwarahiye rushya mu rugo badahari, bagiye kurangura, harashya, ibyari byakozwe byose biba imfabusa, barahomba basubira hasi, ku buryo bongeye bagatangira bundi bushya bakubaka. hanyuma se ubu iwanyu baracyakoresha imyuka mibi? Oya, ntabwo bakiyikoresha, kuko urumva iyo myuka mibi n'inyungu zose bagiraga ni uko nabaga ndi gukoreshwa, nabo bagahabwa amafaranga. Ubwo rero kuko ntari nkiri ikuzimu, ntabwo mu rugo bakomeje guhabwa amafaranga yo gukoresha, haje gushya uko mbikubwiye, harahiye barahomba, ubwo imyaku yose ibuzuraho, inzego zose zibitendekaho ku buryo batabashije kongera kubaka ngo bongere bakore. Ubu ngubu mu rugo ntibagifite urwo ruganda, byabaye imfabusa nyine, barahombye nk'abandi bose. Ubu ni abahinzi nabo bari hasi, ariyo mpamvu ngewe icyo nabwira abanyarwanda bose n'abakoresha imyuka mibi y'ikuzimu ni uko Satani icyo aguhereza umutungo afite icyo agukurikiranyeho, ikosa ry'umunsi umwe byose urabibura. Satani ntago akora nk'Imana, Imana niyo ikurwaza. Yego, Imana itinda kurakara, ariko Satani ikosa ry'umunsi umwe bihita birangira mukarangizanya. Yego. Ubu rero barakenye, ni abahinzi bari hasi, nta n'ikintu bafite rwose. Ubu imitungo yose mu modoka byagiye bihomba, basigaranye ubusa. Bakunzi bacu mwabyumvishe cyane ko hari abapasiteri mu by'ukuri tubona ku isi nyamara bibereye ikuzimu. Abantu benshi mubona mu nsengero bari gusinzira, murumva yuko ibyinshi bigirwamo uruhare n'abadayimoni. So ni ukuba amaso rero mugasenga, mukambara imbaraga z'Imana, ntago byoroshye bene data. Mwakoze cyane rero kubana natwe, amahoro y'Imana bane namwe nk'ibisanzwe. Ciao, bye.